Ariko rwose wabuze n'uwo wakwinginga byibura ngo dutize agatungo kaduha ifumbire koko tweze kimwe n'abandi. Niko. Wumva ubwatsi burahari, ni iki rwose gituma utamushaka? Uzi ko unyibukije, dore ejo ndi mu kabari hariya kwa Ntuza, kwa Seruteganya, nahabonaniye na Nzabandora, anyemerera ko azandagiza intama kandi akazanziturira. Hiyi ikibazo kiri ubwo, ifumbire ntizaboneka se? Reka ngende ahubwo. Urahirwa. Ndakumva. Zana Nzabandora agatebe. Muraho, muraho. Muraho. Yego. Nimukomere. Yego, namwe. Aka gatebe, murakoze. Nyirahirwa we, aciye ibiziriko. Nakuzaniye udutama rwose, Dushyize hano hepfo y'urugo. Nzabona rigira mama intamurekezi, uri uteka umugambi koko. Maze rero uko nakubwiye, isambu ndayifite, ubwatsi burahari. Do reba hariya mu kabande hose, aho muri icyo kibaya hose. Ndahabona. Aho ni iki, ukambuka ugakuka hariya hakurya hose ni jyewe. Yewe n'uyu murenge w'epfo abatuyeho bose aha ngaha ni jyewe wagiye ubatuza, abandi ndabati. Ibyo ndabishimye. Kuzagera rwose ntabwo bizananira, n'ubwatsi ndabufite. Ariko se uzanzitirira zibyaye kangahe? Ubundi mu muco wa Kinyarwanda, iyo itungo ribyaye kane, iya gatanu iba iyuragiye. Ibyo kandi ubigirirwa n'inshuti magara. Nanjye niko nzakugenzereza, niko n'inshuti yanjye. Ngo ibyaye kane, ngo ibyaye kane? Ibyaye kane. Niko Nzabando, harya ubwo ntabwo ibyara kane mu myaka ingahe? Umva rero nkubwire, uzanziture nibura iyaka iya kabiri. Ariko uguze ikibazo cy'amatungo. Nibitaba ibyo ngibyo, wenda uzijyane rwose, nzahebe n'ipfira imbirikanye. Ntabwo uzi ikibazo cy'amatungo kuri iki gihe. Ndakizi, ariko n'ubwatsi bwa Urabizi ko ufite aho ahinga ateza kubera kubura agafumbire. Nakubwiye ngo ariko n'ubwatsi buraruhanyije. Ikibazo cy'amatungo rwose kirakomeye. Oya, twiruhanya, reka twumvikane cyangwa se uzijyane. Oya. Niba uzanziturira iyaka. Oya, reka nawe kukugora, uri umuvandimwe, ndabikwemereye. Niko nyirayo. Ndakumva. Uriya mugabo ko ziriya ntama zizanye ntawe mubona, wazimurya byadutwara iki? Nk'abamubonye azikurura azizana hano, bakaba bazi ko nta ntama dutunze, bazavuga ko zaje zivuye mu ijuru, ko binakomeye banatubaza n'akandiko k'aho twazivanye. Siko wabura musetsa koko. Tukavuga ko arizo yaduhereye ubuntu. Umuntu uzi yaguhereye ubuntu, mutora abagabo cyangwa mugomba kwandikirana. Ibi ubwo bufite n'ubwiki, nzazirya pe, nako ndaziriye. Sinabizi bya ziriya ndangare, naryo ibyandi. Nyamara ngo ukuri guca mu ziko ntigushye. Gushaka kuzakongoka. Umva. Nk'iki se? Ariko ubwo bufite n'ubw'igiki? Umva rero nkubwire wa mugore we, nitugera mu rukiko uzemeze ko arizo yaduhaye, nibitaba ibyo ngibyo tuzabonana. Reka nkubwire, ntugende. Aha utarinda wanyikuriramo niyo kotsa nk'uko ubivuze. Ko batazanjyana bagusize ni akazi kawe. Ikimbabaje ni abazumva ko twazize intama. Nsatwangwa nabyo uvuga byo ntayete, ariko igitangaza n'amasambu n'inka birahera nkanswe intama. Urumva nzamuhingagiza biciye by'agaciro, urabizi ryumeho gusa. Umugabo n'uryo twakarya n'iby'abandi.